Hello, iyi ni The Focus kana gasobanuye kacu kagufi ariko gasobanutse. Uyu munsi nguzaniye filime yiswe Annihilation. Wicara ugubwe neza, ndabizi ko uri buryoherwe. Mu mashusho atangira twerekwa umwarimu wigisha ibijyanye na biology wanahoze mu gisirikare. Uyu mukobwa aba yitwa Rena, abasa nkaho afungiye ahantu. Aba arimo arahatwa ibibazo n'abagabo bambaye ibikoti byo muri laboratwari, ndetse hanze hasa nkaho hari abantu barimo baratega amatwi ibyo ari kubazwa. Umwe muri aba bashakashatsi ubwo yitwa Lomax abaza Rena ikibazo cy'uburyo ngo yamaze amezi abiri ari muzima, bisa nkaho yoherejwe ahantu mu butumwa akagaruka ari muzima. Igitangaje ariko ngo mu gihe yari afite ibiryo bigomba kumarana ibyumweru bibiri byonyine, yamaze amezi abiri yose. Uyu mukobwa Rena atangira kuvuga ko ahubwo atibuka kuba yarigeze arya ari muri iyi misiyo. Ikindi kandi ababwira ko aba amaze iminsi mike gusa cyangwa nibura byaba byakabije icyumweru. Romax kandi amubaza abagenzi be baba barajyanye muri ubu butumwa, ariko Rena akavuga ko nta kintu na kimwe yibuka. Mu mashusho akurikiyeho twerekwa imyaka mbere y'uko Rena yoherezwa muri buriya butumwa. Twerekwa mu isanzure aho ikibuye kiri kwaka umuriro cyo kirwanuka kigiye kwitura ku isi. Hagati y'iki kibuye kigwa ku nzu z'urumuri muri Florida muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Agataye iki kibuye nyuma yuko kimaze kugwa hatangiye kuzamuka umwotsi n'ibintu bimeze nk'urumuri rwinshi. Ibi bintu ngo byagiye bikura bisa nkaho biri gufata ubundi butaka burushije ubw'iyo nzu gusa. Nyuma y'imyaka itatu kiriya kibuye kiguye ku isi, ndetse mbere y'uko Rena yoherezwa muri buriya butumwa, tumwereka ari mu ishuri aba ari kwigisha abanyeshuri be ibijyanye n'itandukanywa ry'uturemangingo. Si ibyo gusa kandi aba ari no kwigisha abanyeshuri ngo uturemangingo tuba dukomoka. Nyuma ya class mugenzi wiwe ubu yitwa Daniel nawe umwarimu atangira kumutumira ngo baze gusangira amafunguro uwo mugoroba. Rena arabyanga akamubeshya ngo afite ibintu byinshi ari gukora. Daniel atangira kumwibutsa ko ngo aba amaze umwaka wose abuze umugabo we Kane, ndetse ko ahari aka kanya atakishimira kubona umugore we yigunze byatari adashaka no kumarana n'akanya gato n'inshuti ze. Ibi ntabwo bihindura umutima wa Rena kuko n'ubundi abyanga agafata inzira akigendera. Hagati aho twerekwa Lina ari mu rugo aho arimo ararira kubera kubura umugabo we. Atangira gutera irangi ariko agatungura cyane no kubona wa mugabo we ngo wari umusirikare uba warapfuye ahasesekaye. Aramuhobera byatari n'ibyishimo ariko akabona asa nkaho ari kwifata mu buryo budasanzwe. Nyuma y'agahe Lena atangira kubaza umugabo we Kane ibibazo byinshi bijyanye n'aho yari ari. Atangira no kumubaza nimba nibura yaba yari yagiye muri misiyo y'ibanga ya Leta ku buryo atabasha kubivuga. Kane ariko ibibazo byose arabyirengagiza akaguma acecetse asa nkaho afite ubwoba. Rena kandi atangira kumubaza uburyo nibura yageze mu rugo. Kane aramusubiza ngo nisanze mpagaze hanze y'urugi mbona rurakingutse ndinjira. Hagati aho ngaho Kane ahita asoma ku kirahuri cy'amazi ariko agatangira kuvanga ari kumva atamerewe neza mu mubiri. Twitegereje neza ku kirahuri aba ari kunyweramo tubonaho amaraso. Ibi ngibi bitera ubwoba Rena byatari uhita uhamagara ambulance. Zikimara gutwara Kane ariko zigira imbere abapolisi bakabahagarika bagahita bafata Kane bakamutwara. Rena agerageza kurwanira umugabo we kugira ngo adatwarwa n'izi polisi, ariko bakamufata nayo bakamujomba igishinge gituma bamusinziriza. Rena amaze gukanguka yisanga mu kigo cya Leta kiba cyitwa Area X. Aha ngaha niyo ahita ahurira n'umugore we witwa Dr. Ventress. Dr. Ventress atangira kumubwira ko ngo aba ari umuganga wo mu mutwe, ndetse aba akorera ikigo cyo cyitwa Southern Reach. Dr. Ventress kandi atangira guhata ibibazo Rena ari kumubaza ngo misi y'umugabo we yagiyemo n'igihe yagarukiye. Hagati ariko Rena atangira kumubaza ngo ni ibiki uri kuvuga. Rena kandi atangira kubaza ibisobanuro bijyanye n'aho ari. Hagati aho ngaho Dr. Ventress ajya kumwereka ikintu kiba cyitwa ngo ni deshima. Aha ngaha aba ari ahantu hasa nkaho ari ibintu by'ibikurira byinshi bihora byegera imbere. Ibi ngibi biba byaratewe na cya kibuye kigeze kugwa ku isi. Dr. Ventress atangira kubwira Rena ko nibataramuka babihagaritse bishobora kuzarangira bifashe imijyi yose yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse bikaba byanarenga Amerika bikajya no mu bindi bihugu. Ari nayo mpamvu umugabo wiwe Kane na bagenzi be b'abasirikare bari baroherejwe kugira bagiye gukora ubushakashatsi. Hagati ariko ngo Kane aba yagarutse ari wenyine, abandi bose mu itsinda rye ngo baba barapfuye cyangwa baraburi ibirengero. Nubwo ngo Kane aba yagarutse ari muzima, ariko nawe ingingo ze zose ziri kugenda zangirika gahoro gahoro, ndetse arimo arabiviranamo imbere. Twerekwa uwo mugoroba aho Rena aba arimo aritekereza ku bihe byiza yagiye agirana n'umugabo we. Akiri mu gutekereza ariko umuganga uba witwa Anya araza agatangira kumwerekana inshuti ze ebyiri. Umwe aba ari umushakashatsi w'ibijyanye n'isi uba witwa Cass, undi ari umufizisiye uba witwa Josie.
Rena arabasuza nawe akabwira ko ngaba ari umubiologiste. Magato Rena avumbura ko abo bagore uko bari batatu baba bagiye kujya muri Deshima bari kumwe na Dr. Ventress. Atangira kubabaza icyo akeka groupe ya mbere cyaba cyarayibayeho binjira muri Deshima. Agata wa mukobwa ni Anya atangira kuvuga ko bakeka ko bamaze kugiramo indani muri Deshima baba barishwe n'ikintu cyangwa ubwabo bakaba nk'abasazi bagatangira kwicana. Kaswe kandi atangira kuvuga ibijyanye n'uburyo ngo ari umusirikare ushobora kuba wagarutse ari muzima, ariko Lena agahitamo guceceka ntababwire ko ari umugabo we. Bikeye bwaho Lena afata umwanzuro nawe wo kuza kwinjira muri Andi Deshima ajya kubisaba Dr. Ventress bakabimwemerera. Bukeye bwaho babaguri uko ari batanu bose tubabona bambaye rwose neza imyenda n'imbunda bazikori bari kwerekeza kuri Deshima. Barinjiramo ariko bitangaje cyane bose batunguwe cyane no kubyuka bisanga mu matente hasa nk'aciye iminsi ine cyangwa itanu. Abagore bose nta n'umwe ubibuka uburyo byagenze kugira bagirira aho ngaho ndetse banashyira ayo matente. Agato kandi bitegereje ibikoresho byabo babikoreshe bamenya inzira cyangwa bakomunikana basanga byose bitari gukora. Bahitamo kwifashisha izuba babara aho igihe gishobora kuba kigeze bagatangira kwerekeza mu majyepfo yo muri Deshima. Bose baza gusesekara ahantu hameze nk'aho ari igishanga haba haragiye hakura indabyo zitandukanye zidasanzwe ziba ku isi. Igitangaje cyane Rena yitegereje aza kuvumbura ko izi ndabyo zose ziri guturuka ku muzi umwe. Ku rundi ruhande wa mukobwa ni Josue aba arimo aritegerezamo indani mu kazu kaba kari hafi aho ngaho. Hagati ariko hari igikoko kitakimukururira mu mazi agatangira gusakuza. Bagenzi be barirukanka bakahita bamutabara bakamukurira hejuru bagatangira kwirukanka bagana ahandi bisanze mu gitondo. Bakiri muri ibingibi ariko bajya kubona ingona nini byatari guturuka mu mazi zibasatira. Babona ko ibi barye bagatangira kwirwanaho. Rena we aguma inyuma akayirasa paka irekeye kugenda. Bahita batangira kuyegera bayifungura kugira barebe uburyo imeze. Bitegereje neza amenyo y'ingona batunguwe cyane no kubona ifite amenyo yashaka. Biba bisa nk'aho ahangaha indani muri Deshima inyamaswa zagiye zivangavanga. Nyuma y'ibi ngibi aba bagore bose bahita berekeza hahantu ikibuye kiba cyaraguye neza kuri ya nzungu ya Lighthouse. Bari mu nzira twerekwa Rena uri mu bwato ari kumwe na Cass. Batangira guterana story ariko Rena amubwira ko nawe kera yari umusirikare ndetse ko n'umugabo yari umusirikare ariko ngo yapfiriye ku rugamba. Agataho ngaho Cass nawe amubwira ko ngaho afite umwana ubarishwe na kanseri izwi nka leukemia. Cass kandi atangira kumubwira ibindi bijyanye na bagenzi be bari kumwe kuri uru rugendo. Anya ngo aba yarakundaga ibiyobyabwenge ariko arimo aragerageza kubivaho mu gihe Josie we aba yaragerageje kwiyahura ariko ntapfe. Cass arongera akabwira Rena ko nta n'ikimwe bazi kuri Dr. Ventress kuko we bisa nk'aho we nta nshuti cyangwa famiye agira ahora yigunze. Bamaze kuva mu bwato batangira kugenda n'amaguru bakagira ahantu habazwi nka Fort Amaya. Iki ngiki cyari ikigo cya gisirikare ndetse ari wakoreraga Southern Reach mbere y'uko rwa rubirwa ku isi Deshima ikafata hose. Tubwirwa ko uko iri tsinda riba ryigira imbere ariko bakomeza kuvumbura ibintu bitangaje cyane bidasanzwe biba ku isi. Bitegerejemo indani muri Fort Amaya muri zimwe mu nyubako bavumbura ko na ya timu ya mbere iba yarahaciye nabo barahagize nka camp yabo. Uko bakomeza bitegereza ariko baza kuvumbura akantu k'agachip gashobora gushyirwa muri computer n'amasiko menshi bafata aka ka microchip bagashyira muri kamera baba bagendanye bagatangira kureba amashusho aba ariho. Iyo ari video igaragaza Kane arimo arabaga mugenzi w'umusirikare. Hagati aho twirikwa mu nda y'uyu musirikare aba arimo testing ze za byinjye bya atari zirimo ziragenda mu nda bimeze nk'aho ari inzoka nini. Iri tsinda ry'abakobwa batangira kugira ubwoba. Uko bakomeza bashakisha muri inzu kandi baza kuvumbura umubiri w'umusirikare. Uyu nguyu aba yaraciwemo ibice bibiri, igice kimwe kimanitse ahantu gisa nk'aho kiri kuribwa n'ibintu bimeze nk'imizi ya fungi. Rozi wacu abona ibi bintu bikamutera ubwoba cyane agatangira kuvuga ko adashaka kuguma aho ngaho ashaka kuhava. Hagati aho Dr. Ventress amubwira ko nta yandi mahitamo afite kuba bigiye kuba ninjoro. Iryo joro baryamye Rena atangira kwibuka ngo uburyo umugabo we yari arimo arifata mbere y'uko ajya muri iyi misiyo. Isaga nk'aho ari ikintu kimubangamiye. Ibi ngibi bituma Rena abura ibitotsi akabyuka. Ahita ajya gukoresha microscope biri aho ngaho areba tumwe mu turemangingo aba yafashe bari muri uru rugendo rwabo. Atungurwa cyane no gusanga ngo uturemangingo twangato twitandukanya bikubye inshuro nyinshi z'uburyo byikorwa mu busanzwe bari ku isi. Hagati aho ngaho Rena ahita ajya kureba Dr. Ventress waraye ari kwitegereza hanze adashaka kuryama. Atangira kubaza impamvu uwo mugabo we mbere na mbere agiye muri iriya misiyo dore ko abantu bose bagegayo ngo babaga ari bo babisabye. Hagati aho Ventress amubwira ko byashobora kuba bari bafitanye ibibazo mu rugo rwabo.
nyuma yo kumva ibingibi Rena ahita atangira kwibaza nimba ngo umugabo yaravumbuye kwigize gusambana na wa mugabo ngo ni Daniel baba bakorana bikamuviramo kwitanga kugira ngo ajye muri uru rugendo rwo muri Deshima. Hagatanga ariko tujya kumva urusaku rw'ikintu cyo giri gusakuriza hanze. Dr. Ventress na Lena baba basanzwe bari hanze bagatangira kwitegereza icyaricyo mu gihe tujya kubona ikintu kimeze nk'igikoko kinini kimeze nk'idubu kiraje gifata wa mukobwa ni Cass kiramwirukankanye. Bukeye bwaho Josie na Anya bahita bafata umwanzuro w'uko ngo bagomba kwisubirira ku isi bitewe n'ubwoba baba bafite ngo bamaze kwatakwa inshuro ebyiri zose. Ventress we nta mupango n'umwe wo guhagarara abafite uko atangira gupakinga ibikapu bye yiteguye kwerekeza kuri ya nzu iba yaraguye kira kibuye. Agatonga ariko Rena nawe ushaka kumenya neza icyaba cyarabangamiye umugabo we kugira garuka rwaye kuriya ahitamo nawe kutabivamo agatangira bwa Ventress ko bari bujyane. Si ibyo gusa kandi birangira aterese Anya na Josie ko nawe bagomba gukomeza kujyana. Bafata inzira bakinjira mu mashyamba barimo baragenda ariko bagera imbere bakaza kubona urukweto rwa mukobwa ngo ni Cass. Bibatera ubwoba ibigatuma Rena afata inzira agakomeza kwinjira mu mashyamba w'umwe. Uko akomeza yinjira mu mashyamba aza kubona ibimeze nk'isha ebyiri zisa nk'ari impanga. Si ibyo gusa kandi amahembe yazo abafatanye ariho n'utuntu tumeze nk'uturabyo. Rena ntago ajya agaruka akomeza kwinjiramo indani. Ageze imbere ahantu haba hari uruti runini bya atari asanga umurambo wa Cass usa nk'aho wariwe na rya dubu. Agataho ahita asubira inyuma akajya kubibwira itsinda rye bagahita bafatamo umwanzuro wo gukomeza kwinjira. Baragenda bakagenda bakagenda ariko bigatangira gusa nk'aho bwije bagahitamo guhagarara aho baba bagize bitegereje muri aka gace ariko batungurwa no kubona ikintu kimeze nk'ikibuga haba harimo ibihingwa biba bifite ishusho nk'iy'abantu. Agataho Josie uko yitegereza atangira kubwira bagenzi be yuko muri indani muri Deshima hameze nka prism ndetse ko buri kintu cyose kinjiyemo ahantu agerageza gukopia DNA z'iki kintu harimo n'iz'abantu muri rusange ari niyo mpamvu ibyo bihingwa bijya kumera nk'aho ari abantu. Josie akomeza ababwira ko ari nayo mpamvu bagiye bavumbura inyamaswa zisa nk'aho zidasanzwe n'indani aha ngaha. Nyuma y'ibi iri tsinda ryerekeza ku nzu ibiri hafungwa kugira barebe ko baharara. Agatanga ariko abandi barasinzira ukwiyemo Anya ubusa nk'aho afite ubwoba bwo kubona intoki ziwe zirimo ziragenda. Si ibyo gusa kandi Anya aza kuvumbura ifoto ya Kane muri shanete ya Lena. Agatonga ngo ntiyahita amenya ko uriya ari umugabo we. Anya ibyo akoraho bikurikiyeho yabitangaje cyane kuko ahita yataka Lena akamukubita ndetse Lena yaza gukangwa agasanga aziritse ahantu. Yitegereje ku ruhande rwe kandi abona Josie na Ventress nabo baziritswe aho ngaho. Anya atangira gushinja urupfu rwa Cass avuga ngo yapfuye kubera Lena uwo arabahishe amabanga. Hagati ariko aravuga ngo agiye kumwica atarabikora bagatangira kumva ijwi rya Cass ririmo rirasakuza ribasaba ngo nibamutabare. Iri tsinda ritangira kwitegura kujya kureba Cass ariko batarahava bakajya kumva irindi jwi rigusakuza rimeze nk'igikoko gisakuza bya atari. Bitegereje ku ruhande bajya kubona rya dubu ritangaje cyane ririmo ririnjira mu nzu yabo ririmo rirabazinguka ryihumuriza. Tubwirwa ko iri jwi rya Cass bari guturukamo indani mu nda y'iri dubu bitewe na twa turemangingo tuba twivanga vuba bya atari indani muri Deshima. Iri dubu riteye ubwoba byatari komeza rizenguruka iri tsinda ritangira kwitegura kurya Rena ariko ryajya kwasama tukabona wa mukobwa Anya uba wabaziritse arasesekaye n'imbunda nubwo aba yamaze gukomereka. Ariko iri dubu ntago rimuhereza kuko ryongera rikamwataka rikamushwanyaguza. Hagati aho ngaho Rena we aba yituye hasi ari kurwana n'intebe kugira yiveho. Iri dubu ryatangira kugaruka tukabona ku rundi ruhande Josie we yamaze kwiyambura. Josie afata ya mbunda akarasa iri dupaka arishyize hasi. Hagati aho ngaho bose uko batangira gutekereza ku bimaze kubaho, Ventress avuga ko naramuka akomezanyije nabo kuri ya nzu ya Lighthouse ashobora kutageraho akiri muzima ahitamo kujyayo wenyine. Bukeye bwaho Lena avumbura Josie ahantu abari mu busitani arimo aritekerezaho. Josie atangira kumubwira iz'uburyo ngo amaraso yiwe aba yasanzemo za mitasiyo cyangwa uturemangingo turi kwivangavanga. Josie amubwira ko ngo bose bishobora kuza kubaho mu minsi igiye gukurikiraho. Atangira kumwereka akaboko k'iyo tukabona ibintu bimeze nk'imizi n'ibibabi birimo birakura mu kaboko ke. Josie arahaguruka agatangira kuvuga ngo arigendeye. Hagati aho ngaho Lena atangira kumwiruka agira ngo amuhagarike ariko agatungurwa no kubura ahantu arengeye. Lena atangira gutekereza ko Josie nawe ashobora kuba ahindutse bimwe muri bya bihingwa bimeze nk'abantu. Lena nawe ahitamo gufata urugendo rw'umwerekeza kuri ya Lighthouse aza kugira ahantu hameze nk'aho ari impanga arimo arayibona neza iri kure y'aho ngaho.
yitegereje abona ahantu cya kibi cyo cyaraguye abarameze nk'aho hari ubutayu huzuyemo udutwe n'utugufwa tw'abantu. Ibi ntago bimuhagarika kuko Lena akomeza yigenda paka yinjiye muri iyi lighthouse. Akigeramo Lena wacu abona amagufwa asa nk'aho yatwitswe yicaye ahantu mu ntebe. Hagataho imbere yawo nawe aba ariho kamera. Lena acana iyi kamera agakina video ibiriho. Yitegereje neza abona ari umugabo we Ken uri kuvuga amagambo menshi ngo agiye kwiyahura. Aba yiziritseho grenade arimo aravuga ngo iby'uburyo ibintu byatekereza ariko ubona bigenda bihindagurika ndetse aka kanya atizi ngo ninde. Abwira umuntu uri iruhande rwa kamera ngo azamurindire umugore we Lena. Ken ahita afata iyi grenade akayikurura akituritsa. Wa muntu wari uri ku kamera tujya kubona yegera imbere ya kamera ari kwitegereza uburyo Ken amaze gupfamo. Ahindukiye dutungwa cyane no kubona asa nkaho ari kopi ya Ken cyangwa clone ye. Ahangana ahita avumbura ko wa muntu bigeze gurira ku isi waje kumureba ngo ni umugabo we ngo ni Ken burya bwose atari umugabo we ahubwo ari igikopi. Ibi ngibi biramubabaza byatari afite n'ubwoba ariko ntahitemo guhagarara. Hafi aho ngaho haba hari umwobo. Uyu mwobo Lena ahitamo kuwinjiramo kugira avumbure neza ibintu biba binini indani muri Deshima. Akigeramo ahita avumbura Dr. Ventress uwagezemo mbere ye atangiye nayo guhindagurika. Atangira kumubwira ngo iby'uburyo ngo yishima iba yaratejwe ibivejuru cyangwa za alien ndetse ko iri kwitegura kwegera cyane isi. Hagato ngaho Dr. Ventress tumubona atangiye guhindagurika byataremo araruka ibintu bimeze nk'umuriro hejuru. Uko Dr. Ventress akomeza ahindagurika hanga hatangira kuzuramo ubuntu umeze nk'urumuri bwinshi. Tubwirwa kandi ko Amira amwe mu maraso aba ari ku isura ya Lena. Noneho tukajya kubona Ventress arimo arahindagurika atangiye kuba ikintu kimeze nk'umuntu ariko udafite isura nanone muri make aba ari ikivejuru. N'ubwoba bwinshi Lena atangira gukoresha imbunda arimo arakirasa ariko isasu tukabona nta kintu kiri kuritwara. Hagato Lena ahita afata inzira agatangira kwirukanka asohoka amanga ageze hanze yatunguwe no gusanga cyatungutsemo. Muri make cyo cyamutanze kugira ahangaha aba ari guhungira. Lena agerageza kwirwanaho ariko iki kintu kikomeza nacyo kimurwanya. Uko akomeza ngo yitegereza aza kuvumbura ko burya bwose iki kintu kitarimo kiramurwanya ahubwo kirimo kirigana ibintu byose aba arimo arakora. Agerageza kwirukanka kugira ngo acike ariko yajya gufungura urugi iki kintu kikamufata kikanga kumurekura gisa nk'akiri kwigana neza ibyo arimo arakomeza akora. Lena yitegereje ku ruhande aza kuvumbura indi grenade akahita ahitamo kwigendeshwa nk'aho agiye kuyifata. Kiramukurikira bakagendana akayitoragura akayigihereza agakurura ka kantu gaturika kuri grenade akahita yirukankira hanze. Iyi grenade itangira kuvamo ibintu bimeze nk'ibishirira ari nako iki kintu gitangira gushya. Uyu muriro kandi ubutangaje byatari kubusa nk'aho ari gutonyanga ndetse ndani muri iyi lighthouse handi cya kibuye cyaguye ku isi hagatangira hose gushya. Hagataho ngaho Lena abahagaze hanze arimo aritegereza uyu muriro tukabona yashima yose itangiye kuva ku isi. Mu mashusho akurikiyeho tugaruka muri iyi minsi hahandi ho Lena barimo baramuhata ibibazo. Lomax atangira kubaza Lena icyo ziriya alien zashakaga ku isi. Lena akamusubiza ko nta kintu na kimwe zashakaga ahubwo zo zaje kwishakira ahantu zakora ibidukikije bishyashya ari nayo mpamvu zakoraga kopi ya buri kantu kose kinjiyemo indani ya Deshima. Romax kandi ahita abwira Lena ko nyuma y'uko Deshima yavuyeho umugabo we Ken yatangiye koroherwa. Aramubwira ngo najye kumureba. Lena akagiye agatangira kumuganiriza amubaza nimba koko ari we Ken. Ken amusubiza ko nawe atizi neza ariko akamubwira ko amwibuka ko ari umugore we Lena. Barahoberana. Uko turangiza agafilme dutungurwa no kubona amaso ya Ken ndetse na ya Lena yose arimo arasa nk'ayihuza bivuze ko aba bombi za mitasiyo zo muri Deshima nabo ziba zabagezeho. Hagati aho ngaho utundi dufilme twiza nk'utungu tuwakora like ugakanda subscribe ukanasharinga iyi video ku nshuti zawe maze tukazahuza ubutaha. Iyi ni The Focus. Ciao ciao.